Ndabasuje mu izina rya Yesu, amahoro y'umwami wacu Yesu nabane namwe, nabane nawe ndetse nanjye, kuko niyo adushoboza gukomeza kugenda muri iyi si, irimo ibintu bitandukanye bitari byiza, n'ibyiza birimo ariko ibirushya umugenzi usanga inshuro nyinshi ari byo byinshi, ariko hamwe no gusenga Imana, kuko ibihe byo gusenga ntimukabyirengagize, nibyo bibasha, umuririmbyi yaravuze ngo bintarura mu mpagarara, nibyo bibasha gutuma dukomeza kugira ibyiringiro no gukomera, niho Imana ihurira natwe igakomeza idusukira imbaraga ndetse n'amahoro mu mutima, akarushaho kuzura muri twebwe. Rero ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kugira ngo twongere tubane muri uyu mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tukumva icyo Imana ivugana natwe. Ku bantu badukurikiye bwa mbere, nitwa Umuhoza Sylvie, ndabinginze namwe nimukomere kandi mufate mukomeze, dukomeze dufatanye gukomeza uru rugendo, kandi uko byagenda kose nitutagwa isari tuzagerayo kandi tuzasarura. Imana ishimwe rero ko ikomeje kuturinda ndetse no kuduha aya mahirwe yo kongera kumva ijambo ryayo. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana, dukomereje aho twari tugeze, turi mu gitabo cya Matayo nicyo turimo kwiga, hanyuma tugeze ku gice cya 5, turimo kwiga amategeko y'Imana cyangwa se amategeko y'ubu bwami, amategeko agenga iyi nzira ifunganye. Ntekereza ko ari nayo atuma ifungana, ariko kandi niyo ayigenga. Uko byagenda kose, niba uri mu nzira ifunganye cyangwa se niba urimo ujya mu ijuru, ugomba kumvira aya mategeko, kuko igihe cyose uri mu nzira wishe amategeko ntago byakunda, nta naho warenga. Abashinzwe iyo nzira cyangwa abashinzwe umutekano w'iyo nzira ntago batuma hari aho urenga. Ushobora gukomeza ukagenda ukibwira ko uri kujya mu ijuru, ariko ugeze ku marembo y'ijuru aya mategeko yaragiye uyaviyora cyangwa se utayakurikiza, niho bizagaragarira ko niho bizatandukanira. Umuntu wagiye ayumvira akagenda mbese akikorera umusaraba we agakurikira Yesu, n'umuntu wafashe urugendo akagenda nta musaraba yikoreye, ntaki, agenda bideviya, agenda aca mu nzira z'ubusamo, agenda umusaraba awukatakata kugira ngo ugende umworohera. Sinzi niba ako kavidewo mwarakabonye, ariko byagera ku marembo bikaba ariho bisobanukira. Niyo mpamvu nkwinginze ufate ukomeze, nubona n'ibije kukurwanya, nubona ibigeragezo, ntuve mu nzira ngo ugende uce mu z'ubusamo, ahubwo fata Yesu mukomeze kugira ngo uzasohore amahoro. Rero kadusenge ubundi tuze dusoma irindi tegeko, turasoma nk'abiri kugira ngo twumve icyo Yesu akomeje kutubwira, cyangwa se amategeko uburyo we yagiye ayavugurura cyangwa se ayasobanura, kandi uko yasobanuye ntacyo dukwiye kurenzaho keretse kumusaba imbaraga zo kuyumvira, Imana ikadushoboza kuyumvira. Nta kindi kintu dusabwa, ni ukuyumvira. Nta bundi busobanuro dusaba, cyangwa hariho umuntu uvuga ati ariko ibi bintu ntago bishoboka, ukiri mu isi ntibyakunda. Hari abandi babishoboye, hari abandi bari kubishobora, hari abandi bari kubigendamo bigakunda, ariko bashobojwe n'Imana. Rero wowe kuba utabishobora si uko bidashoboka, ahubwo ni intege nke zawe, utari no gusenga kugira ngo Imana igufashe iguhe imbaraga zo kubishobora. Rero ni iby'ingenzi ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe gusaba Imana ikagushoboza kumvira amategeko. Ni iby'ingenzi kuri njyewe kugira ngo numvire amategeko, kuko nibyo nsabwa, nta bindi ku mpande, nta kuburana, kuko ijambo ry'Imana nta kuburana naryo keretse kuryumvira. Reka dusenge ubundi tuze dusoma. Data, mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'aka kanya keza wongeye kuduha, ngaho ngwino ubane natwe, uvugane natwe mu ijambo ryawe, kandi uduhe imbaraga ryo kuryumvira. Imbaraga zawe zitumanuke mu mitima, tubashe kumvira ijambo ryawe, tubashe kurigenderamo, tubashe kunesha, kugira ngo tuzabashe gusohora amahoro muri uru rugendo. Urakoze, komeza kubana natwe muri byose mu izina rya Yesu, amen. Turi muri Matayo 5, tugeze ku murongo, ubushize twize ngo ntukahukane, ubu tugeze ku murongo wa 33 ku itegeko rivuga ngo ntukarahire.
ushobora kuvuga ati se kurahira ni icyaha? None se kurahira ngo ni ukuri kw'Imana ibi bintu nibyo, urumva icyo kintu ari ikibazo koko? Urumva hari icyaha kirimo? Ariko reka dusome twumve icyo Yesu yatubwiye n'impamvu abitubuza. Ngo kandi ku murongo wa 33 ngo kandi mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukarahire ibinyoma, ahubwo uzakorera umwami Imana ibyo wayirahiye. Ariko jyeweho ndababwira kutarahira rwose, naho ryaba ijuru kuko ari ryo ntebe y'Imana, cyangwa isi kuko ari yo ntebe y'ibirenge byayo, cyangwa Yerusalemu kuko ari ururembo rw'umwami ukomeye. Kandi ntuzarahire umutwe wawe, kuko utabasha kweza agasatsi kamwe cyangwa ngo ukirabuze. Ahubwo ijambo ryanyu ribe ye, oya, oya. Ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Bishatse kuvuga ngo kurahira ni icyaha. Niba ukunda kurahira, kuko hari abantu ikintu cyose avuze ahita arahira, mbese byamwinjiyemo ku buryo byaba ari ukuri byaba bitari ukuri byose ararahira. Ni ukuri kw'Imana ibyo bintu nibyo, ni ukuri kw'Imana simbeshya, ni ukuri kw'Imana kandi uba urahiye Imana. Ariko Yesu ntabwo abishaka, kubera ko wimenyereje kurahira uzajya urahira ngo ni ukuri kw'Imana unabeshya. Ariko kandi niba n'ibyo uvuga ari ukuri, Yesu aravuga ntabwo ari ngombwa kurahira. Urarinda kurahira se kubera iki? Uwo muntu niba atanakemera ukuri kwawe, kuba urahiye ntabwo aribyo byamwemeza. Vuga yego, ibi bintu ni ukuri, ni uku bimeze. Niba koko ari ukuri birahagije, aho kugira ngo urahire witoze kurahira ujye urahira. Burya kurahira ni ikintu gikomeye, indahiro ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntukarahire, kuko uzikanga warahiye ibinyoma, cyangwa warahiye kandi uri kubeshya, cyangwa se niba ari n'ukuri urimo uvuga, vuga ukuri, uvuga uti ibi bintu ni ukuri, ni yego. Ibindi byo kurenzaho ngo bituruka ku mubi. Ibyo kwirirwa urahira cyane ushaka kwemeza abantu ntacyo bimaze. Niba ukuri ari ukuri, niba uri mu kuri, vuga amagambo make uvuga ati ibi ni uku bimeze, ibi niko kuri. Ibindi kuko ukuri gutsinda, kandi Yesu akurikira ukuri, kandi Yesu ni ukuri, Yesu yitwa ukuri. Hari umuririmbyi yavuze ngo mpa imbaraga zo kugendana nawe, ngo kuko ukunda ukuri. Yesu akunda ukuri. Niba uri kuvuga ukuri, wirenzaho ibintu byinshi, wikwisobanura ibintu byinshi, bihagarara uko. Yesu arakurikirana ukuri kuko akunda ukuri. Niyo mpamvu ntabwo ashaka ko umwana w'Imana uri mu nzira yo mu rugendo arahira. Ushobora kurahira ibintu, turi abantu, turi abanyantege nke. Arabizi neza ko turi abanyantege nke. Ushobora no kurahira ibintu ntuzabisohoze, ejo bikakunanira, ukazarinda upfa utanabisohoje kubera ko uri umuntu. Niyo mpamvu we bashaka vuga yego cyangwa uvuge oya, cyangwa wenda ibyo ukekeranya uvuga ati Imana ninshoboza nzabikora, ariko nturahire ibintu. Birashoboka ko warahiye cyangwa urahira, cyangwa nanjye hari ibyo narahiye, Imana yo mu ijuru ibimbabarire, nawe ibikubabarire. Ahubwo dutangire ubuzima bwo kutarahira. Niba ari ukuri tuvuge ngo ibi ni ukuri, niko bimeze. Niba atari ukuri kandi tuvuga ati ibi si ukuri, ibi byagenze gutya, cyangwa ibi simbizi, ibi ntago mbizi neza, nanjye nabyumvisha uko. Ariko ntujye kurahira. Kurahira ntacyo bimaze, ahubwo bizazana urubanza kuri wowe. Satani, ibintu byose biturutse mu kanwa kacu, mu ijuru barabimenya bakanabyandika, na Satani arabimenya, noneho akabifatiraho akajya kuturega, akaturegesha ibintu twarahiye, akaturegesha ibintu twavuze, akaturegesha ibintu rimwe na rimwe wowe waranabirahiye utanabyibuka. Noneho mu kutabyibuka ntushobore no kubisohoza, bigahora ari ikirego imbere y'Imana. Satani akuregesha, bigahora ari urubanza. Ariko ibyo warahiye n'ibyo wajyaga urahira, Imana ibikubabarire. Nanjye ibyo narahiye n'ibyo najyaga ndahira, Imana ibimbabarire. Ubundi dutangire ubuzima bwo kumvira Imana, cyangwa se kumvira amategeko. Dutangire ubuzima bwo kutarahira, dutangire ubuzima bwo kugendera mu kuri. Ibintu niba ubizi bivuga uko ubizi, niba utabizi uvuga ati simbizi.
ni yego cyangwa oya, cyangwa uvuga ati ibi ndabizi cyangwa mbizi uku, ariko iby'indahiro byihorere. Niba urimo kujya mu ijuru, ntiwishinge abatazi iyo bari kuva n'iyo bari kujya, uzababona benshi barahira ati ni ukuri kw'Imana, ikintu cyose ni ukuri kw'Imana, cyangwa se ikintu cyose yarahiye iby'ukuri bitari ukuri abeshya. Ntuzishinga abo niba urya mu ijuru, ndakwinginze. Kandi nabo umwami Imana nabasanga azabafata ukwabo abigishe, kandi bazumva cyangwa se ntibanumve, kubera ko iyi nzira n'ubundi ijyamo bakeya. Abazemera azadushoboza turugeremo, ariko abatazemera umwanzi nawe arahari kandi ari mu kazi. Icyo agambiriye ni ukuyobya benshi, nawe ni ugufata benshi, ni ugufata imbaga nyamwinshi, kubera kutumvira Imana. Ateza abantu kutumvira Imana no kutita ku by'Imana, hanyuma bigatuma atwara benshi, hanyuma inzira ijyana abantu kurimbuka ikanyuramo benshi. Icyampa njyewe nawe tukaba amaso, tukamenya niba inzira turi kujyamo ari ikwiriye. Impamvu rero Yesu yatubwiye ibi ni ukutugira inama, kuko azi iby'iyi nzira, azi intege nke z'umuntu, kandi akunda ukuri. Ashaka ngo niba uri kugendana nawe umwumvire, ugendere mu murongo ashaka, ugendere mu nama aguha, ugende uko wabishaka, ukunde ukuri nk'uko nawe agukunda, ugendere mu kuri nk'uko nawe ari umunyakuri kandi akunda ukuri. Hanyuma niba utabishoboye, saba imbaraga. Iyo ndirimbo iravuga ngo imbaraga zo kugendana nawe, kuko ukunda ukuri, kugira ngo nkubere inshuti wishimira. Ni ugusaba imbaraga, nta kindi, kugira ngo twe gufata bino bintu nk'ibintu byoroshye, nyamara ntabwo byoroshye. Cyangwa umuntu ugasanga arabeshya akabifata nk'ibintu byoroshye. Muri Intungane bwira icumuye karindwi itoze kutabeshya, kuko Bibiliya iravuga ngo abakunda kubeshya bakabikora, hanze hazaba imbwa n'abarozi, n'abakunda kubeshya bakabikora, niko Bibiliya ivuga. Niba ubeshya ukazabana n'umurozi hanze, umurozi yarisha abantu, umurozi yaratuzengereje, hanyuma wowe kubera kubeshya gusa kandi wiyita umukirisitu turi kujya mu ijuru. Mu by'ukuri mureke tureke utuntu, ibintu byose biritubuza tubireke, nibwo tuzajya mu ijuru. Ndakubwira, nanjye nibwira, kandi Imana ibiri kuvugana natwe, Mwuka w'Imana bavugana natwe, nanjye atansize. Imana yo mu ijuru ikomeze kubana natwe. Reka dusome irindi, irikurikiraho. Ntimukihorere. Mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa irindi n'iryinyo rihorerwa irindi. Bishatse kuvuga ngo umuntu nagukubita urushyi nawe umukubita urundi, umuntu nagutuka nawe umutuke, kubera ko nawe ufite umunwa. Umuntu nagutera umugeri nawe umutera uwundi. Ibyo ngibyo rwose byari byemewe kimwe ku kindi, ariko Yesu arangije araza arabivuguruza, aravuga ngo ariko njyewe ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi. Ugukubise urushyi mu musaya w'iburyo muhindurire n'uw'ibumoso. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, umuhe n'umwitero. Ugutegetse kujyana nawe mu gikingi kimwe, umujyane no mu cya kabiri. Ukwaka umuhe, kandi ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo. Ni ibyo ngibyo, ntimukihorere. Nyamuneka umuntu nakugirira nabi, ibi bintu birakomeye. Njyewe ubivuga n'ijambo ry'Imana niryo ndimo gusoma, ariko iyo umuntu akubabaje, kamere muntu ikintu itekereza ni ukumva nawe wamwishyura, kubera ko imbaraga yakoresheje akubabaza nawe urazifite muri wowe. Kamere ntabwo ipfa, keretse guhora turi maso twegereye Imana, igahora icishijwe bugufi, nta mbaraga ifite. Ariko kamere iba ihari. Umuntu ashobora kukubabaza nawe ugahita wumva nawe wamwishyura, ariko kubera ko turi mu nzira y'Imana, twakurikiye umwami Yesu, kubera ko dufite umwuka wera, cyangwa se dufite Yesu twamwakiriye ari muri twebwe. Niba atari muri wowe uzajya ukora ibyo ushaka,
bizajya binakunda, ariko niba ari muri wowe azajya agukomanga akubwira tumva si uko bimeze, ibuka ko handitswe gutya, cyangwa se niba uriya akubabaje ntiwihorere, ahubwo njyewe nzaguhorera. Yesu arahora, kandi ahora mu buryo bwe, kandi ahora acecetse, kandi araduhorera koko. Niyo mpamvu akubwira ngo ntiwihorere, kuko wowe ushobora kwihorera ukanakora ikidakwiriye icyo uriya muntu yari akwiriye, ariko Imana nizi ikimukwiriye bitewe n'icyo yakoze. Natihana izamugutsiburira inkoni nziza, kuko Bibiliya iravuga ngo icyo umuntu abibye nicyo asarura. Reka kwihorera, kuko Imana izi icyo uriya muntu akwiye, izi uburyo izaguhorera, izi inkoni izamutsibura imukwiriye natihana. Nako naho yakihana, Imana ijya itubabarira ibyaha, ariko ingaruka ziraza. Niyo mpamvu Imana ikwiye kudufasha tukareka ibyaha, kuko ingaruka zabyo nizo ziturushya. Tukiri aha ngaha turihana, Imana ikatubabarira, ariko ingaruka ziraturushya, ziratubabaza. Imana yo mu ijuru itubabarire kandi idufashe ntitukihorere, kuko Imana izi guhora. Iyo umuntu akugiriye nabi, Imana iba yabibonye, kandi Imana izi guhora. Kandi iyo umuntu afashe umuntu w'Imana akamugirira nabi, ni nko gukora mu mbone y'ijisho rya Kristo, niko ijambo ryambwiye. Niyo mpamvu umuntu nakugirira nabi, ahubwo umugirire imbabazi, umugirire impuhwe, uvuga ati uyu muntu ibintu inkoni azakubitwa sinzizi, kanigendere, umwihorere wigendere. Umuntu nakwaka icyawe, ukagerageza ukamubwira ati mwene data nsubiza ikintu cyanjye, ukabona arakikwimye arakuriganyije, mwihorere. Nicyo Bibiliya itubwiye, ngo nakwaka umwitero ngo umuhe n'ikanzu. Kumuha ikanzu ni ukumubwira tumva ibyo urimo ntubizi, n'uwo urimo urwanya ntumuzi, nushaka n'ibingibi uze ubitware, ariko inkoni uzakubitwa ntuzizi. Imana izi guhora. Niba tubwiye ngo ntitukihore, si uvuga ngo ni uko akunze bariya bakora amabi, arabarengeye, arabaretse baturenganye, ubundi birangirira aho ngaho. Hoya, araduhorera, arabakubita, arabatsibura. Kandi we yamutsibuye, amutsibura byiza birenze n'ibyo wowe wari kumukorera. Ntabwo tuba twishimiye ko uriya muntu agenda gukubitwa, twifuza ko nawe yakizwa, ariko icyo umuntu abibye aragisarura. Niyo mpamvu kandi iyo akubiswe inkoni nawe hari igihe zituma agaruka yitekerezaho, agahindukira, agakizwa. Rero ikinyafu nacyo ntabwo ari kibi. Niyo mpamvu Yesu arakubwira ngo niba umuntu akugiriye nabi, wimusubize inabi yakugiriye, wikihorera. Niba uri umwana w'Imana, wikihorera. Imana yonyine akubabaje, yababaje Imana, izamutsibagura, izaguhorera. Ntabwo birangirira aho ngaho, iraduhorera. Kandi irakubwiye ngo umuntu nakwaka, nagutira rwose ntubure kumuha, ariko kandi umuntu nakwaka umuhe, kandi ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo. Ntugutegeze kujyana mu gikingi kimwe, umujyane no mu cya kabiri. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, muhe n'umwitero. Aya ni amagambo agaragaza ko umuntu naguhemukira uzamureke wigendere. N'ubu utamuzi azakubitirwa hirya iyo ngiyo utabizi, ariko wowe utagiriweho urubanza rw'uko watsinzwe no kwihorera. Uzafunga umunwa wawe uceceke, ubwire Yesu ati wabibonye, wigendere. Ntabwo biba byoroshye, umuntu aba agize agahinda mu mutima, akanababara, akanasenga, ariko nusenga uzabwire Yesu ngo wabibonye, ntabwo nshaka kwihorera. Ikintu Yesu azakora, ntabwo twagiye tubibona abantu Yesu ahorera abantu, azi guhora. Ahubwo Imana idufashe twe kubiba ikibi, kugira ngo guhora k'Uwiteka kutazakutuzaho, kuko birababaza. Inkoni ye irababaza, inkoni ye iraryana. Imana idufashe tugendere mu kuri, tugendere mu nzira nzima, tugendere mu kwihangana. Hano iyo haje ko ngo ntukihorere, haba haje ijambo ryitwa kwihangana no kunesha. Imana yo mu ijuru idufashe. Aya ni amagambo akwereka ko izi ni ingero zikwereka ko utagomba kwihorera, ahubwo ugomba kwihangana. Ubundi Imana yo irahora.
uwo muntu iyo umuzi munaturanye hari igihe ikinyafu kimugeraho umureba ukabibona ko Imana iguhoreye ariko utihoreye utabigizemo n'uruhare, wowe witurije Imana irahora. Ubwo rero reka turekere ahangaha, tuzagaruka dusoma n'ibindi. Imana yo mu ijuru idufashe. Imbaraga zo kutihorera nta wundi wazitanga, ko kamere muntu ibigusaba nawe kwihorera, ko niba gukubise urushyi nawe ufite ukuboko, niba gututse nawe ufite umunwa, ariko kubera ko imbaraga z'Imana tuzisaba ikaziduha, urihangana bigakunda, ubundi uriya nawe akazibonanira n'Imana. Imana yo mu ijuru rero idufashe. Ngaho reka dusenge, ubundi tuzagaruka ubutaha n'ubundi dusoma n'ayandi mategeko akurikiraho, kandi si ukuyasoma ngo tuyamenye cyangwa tumenye detaye zayo, ahubwo ni ukuyasoma kugira ngo twisuzume turebe niba tuyumvira cyangwa se niba tubishoboye. Utabishoboye asenge, ko nta muntu uhereza undi imbaraga zo kumvira. Njyewe nahagarara hano nkabikubwira, Imana ikavugana nawe iciye muri njye, ariko sinaguha imbaraga zo kubishobora. Kubishobora ugomba gusaba Imana imbaraga zo kubishobora, ukabwira Imana ikaguha imbaraga kandi irazitanga. Reka dusenge, undi tuzagaruka dusoma n'ubutaha. Kandi mukomeze, niba ijambo ry'Imana rigufashije cyangwa video igufashije, yisangize n'abandi. Uraba ukoze umurimo mwiza, uraba ukoze ivugabutumwa, kandi kuko nta muntu n'umwe udahamagarirwa ivugabutumwa. Ahubwo koresha uko ushoboye, urikore mu buryo bwawe ushoboye, ariko Yesu yaravuze ngo mugende. Umuntu wese ahamagaye akamwiyereka, akamwereka ineza ye, agakiza ubugingo bwe, abagusaba ko nawe ugira uruhare kugira ngo hagire undi wakira cyangwa se wanakomera. Ushobora kubisangiza mwene so ukijijwe, si ukuvuga ngo ugiye kumutuma abona agakiza, ahubwo ugiye gutuma nawe akomera, bimukomeze nk'uko nanjye binkomeje, ko nawe byagukomeje. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, urakoze ku bw'aka kanya keza uduhaye, kandi tukaba twumvishe ijambo ryawe. Ndakwinginze kugira ngo udufashe kuryumvira, kandi udusukire imbaraga, wongere usukire itorero imbaraga, wongere usukire abana bawe imbaraga, wongere ubane nabo mu bigeragezo bahura nabyo, wongere ubarwanirire, ubahorere, ube mu ruhande rwabo, bavuganire, ubane nabo mu bibagerageza, kandi wumve gusenga kwabo, ubatabare mu bibazo byabo, ube Imana mu ruhande rwacu, tubone ko umurengezi wacu ari bugufi bwacu. Urakoze, turagushimiye, mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen.